Mugabo, ibikura ko ndeba amazi aguma ahinduka, ndi kureba. Uyu muntu uri kureba, uyu muntu uramuzi? Uwo muntu ndamuzi rwose, uwo nguwo niwe wanzengereje rwose. Uriya ni Korodina rwose. Uramuzi? Eh, niwe Ndamuzi, ni umuturanyi wanjye. Wamubonye? Mugabo, afashe isuka umuti kugira ngo atazongera kuhemukira. Niwe wampemukiye. Uyu uriya, uyu muntu ni ukumuha umuti, ukumuha umuti wo kumuvura. Mutagabo, wafashe se niba nta kindi kibazo kindi, kugira ngo nawe nubwo bashobora guhita bahemukira uyu muntu. Korodina se muraturanye? Turaturanye inzu ku yindi rwose. Muri karitsiye? Muri karitsiye, twasangiye byose. Ntabwo nari nzi ko ari wa. Nta kintu mupfa ariko? Nari umva, ndumiwe. Dore umuti, uretse guha umuti uyu nguyu, ni ukuwushyira mu mazi, wamara kuwushyira mu mazi ukawumika mu nzu. Wakamuye bamaze. Hey, ye dore agashya, dore umuganga uvura abandi ntibakoremo, nta wundi ni muganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingo, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore we, waba warazinzwe ntubimenye? Hehe, igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Reka nkomeze nkushimira wowe ubana natwe 5 kuri 5, ko uw'agaciro ntangire nagutindiye cyane. Twakoze ingendo nyinshi cyane kuva Kigali kugera i Rubavu, Musanze, ni ingendo zitoroshe. Tuba twagenze imihanda, tukazenguruka, tukagira ibiki kugira ngo tubashe kugira iki, kubagerera aho mutabasha kwigerera. Wowe uri mu Burundi, muri Amerika ndetse n'ahandi hose, nkubwira ngo uri uw'agaciro ntangire kuri twebwe. Iyi saha, aya magingo, turi ngaha kubera wowe, kubera urukundo tubakunda no kubera urukundo namwe mujya muduha rwa buri munsi. Nkubwira ngo ni Murundi original special, no pirate. Niba utarakora subscribe kuri ya YouTube channel yanjye Murundi TV, simbukira kuri Murundi TV kugira ngo ubashe kuneza imbere Murundi TV n'umuhungu wanyu, kugira ngo YouTube channel yiwe itere imbere. Ni YouTube mu buzima busanzwe, nubwo mumbona ndi umunyamakuru, nshishaho ubuntu bw'ubufilime bwanjye bwa buri munsi. Harimo filime nziza cyane yitwa ngo Ghetto. Ya, ahangaha turi ni za Rubavu. Twaje dufite amakuru afatika, dufite n'umuntu dukeneye kubona by'amatsiko tu. Ya, ni umuganga akora ibintu bigacika, yakoze ibintu byinshi cyane. Wumve ngo kuba twakoze urugendo ni ukugira ngo byanga byakunda tumusure, turebe uwo ari we. Ahangaha tugeze muri quartier ziwe. Reka dukomeze mugendane natwe kugira ngo tumugereho, tumusure, turebe ibyo bitangaza akora ko ari bya nyabyo, nk'uko natwe twifuza ko ibyo bitangaza yabidukoresha se akabikorera abavandimwe bamwe mu bacu. Nkubwira ngo wowe nawe ukeneye kujya ubana natwe 5 kuri 5, komeza ugendane nanjye kugira ngo twese dusure uyu muntu wacu. Ahangaha turi ni i Rubavu, Gisenyi, ku bantu bahazi. Basiye kukibona ubutaka bwonyine gusa uhita wibwira ngo ahariho. Kamerama, hindukiza kamera tugende kandi ukomeze mugendane natwe. Wowe wifuza ko hari ikintu runaka twazahuraho cyangwa se ngibiki n'ibiki, ni mu rundi, nimero yiwe ni 0785546854 3, 0785546854 3. Nyandikira kugira ngo duhane inama, dukorane bimwe cyangwa se ibindi mu buzima busanzwe, kugira ngo ubashe kubana nanjye 5 kuri 5. Ubu tuvugana ahantu narinje twahageze. Ndi kubona asa nkaho afite abantu ariko arabafasha. Kamera, amabanza ukureho kamera, uraza kugaragaza turimo indani, kuko twaba tugiye kumusagara, tugiye tumutunga amakamera yibereye mu kazi kiwe, canke se banza uhagaragaze, uraza kugaragaza twamaze kugeramo, canke se banza uretse maze ndabasabe numve ko kubatunga kamera nta kintu bitwaye. Kamera, makomeza ugende natwe. Ndabona nabasavye uburenganzira bwo kubatunga kamera, muganga arambwira ati nta kibazo, twaganira. Ubwo rero ndakeneye ko tuganira, nicyo kintu cyatuvanye i Kigali kitugeza hano i Rubavu. Mwiriwe neza, murameze neza? Amakuru se? Amakuru ni meza. Mumeze neza? Tumeze neza. Muganga, turi kumva nge ndi umunyamakuru, tuvuye muri Kigali, ariko hari umuntu dufite amatsiko yo gukenera kubona, dukeneye no kwereka abantu. Muganga bandangira ngo aha ngaha, sinzi niba ari aha, ntayobye. Muganga aba hano. Aba ngaha ni ngombwa akora ibintu bigacika, abantu benshi cyane ko baramushimira. Hari n'umuntu ejo bundi ari muri Amerika arahamagara, arambwira ati umuntu ndashaka kujya kumunshimira. Natwe nibyo twari tujemo, twari tuje gushimira uyu muganga yadukoreye igikorwa kizima mu buryo nk'ubwo. Rero twari tuje kumushimira, niyo mpamvu twicaye hano kugira ngo tubashe kumugeraho tumushimire. Nawe yaragufashije ku buryo unahora? Ni cyane rwose. None se ubu kwinjiramo n'amakamera nta kintu biri budutware? Oya. Nyine ntabwo ari bubibone nabi? Oya, ubwo ntabwo yabibona nabi. Ni nk'ibiki we yaba yaragukoreye ku buryo uvuga ati "Numva kano kanya ibintu yankoreye byaciyemo, reka nze ndamushimire"? Ni ukuvuga ngo umwana wanjye bari baramuroze. Baramuzinze, ndetse mbere y'uko n'umudamu wanjye abyara nawe bari baramuzinze. Ibyo byose rero ntaza ambyariza umwana, bigeze aho umugore wanjye arabyara. Hanyuma rero nari nje kumushimira muri ubwo buryo. Mama, nawe wari waje uje gushimira cyangwa waje kwivuza? Nari naje nje gushimira kuko igihe nari ntwite baranzinze, ikindi ndinda mara umwaka ntarabyara. Ngeze hano kwa muganga aramfasha. Bari barakuzinze? Bari baranzinze, ndaza aramfasha ndabyara. Ubwo rero twari tuje kumushimira. Okay, murakoze cyane. Niba kwinjiramo nta kibazo, genda ndakeneye kumubona nganire nawe, ndabamwigane shyize amaso yanjye ku yandi, nganire nawe twumve. Karibu, karibu. Ni karibu muga. Karibu, karibu. Injira, injira. Mwiriwe neza? Yego. Cameraman, bino bintu ko ndeba. Ubu nari kuvuga ati amahembe yanjye rwose kari kumushakisha. N'ababonye. Komera, komera, komera. Muri Kigali dufite amakuru mu Rwanda kumwe byanga byakora kugeza gusura, koko ariko ndiko ni biranga mugabo bikura ko ndeba amazi aguma ahinduka ndi kureba. Umuntu uri kureba, uyu muntu uramuzi? Uwo muntu ndamuzi rwose, uwo nguwo niwe wanzengereje rwose. Dore ni Korodina rwose. Uramuzi? Ndamuzi, ni umuturanyi wanjye. Wamubonye? Mugabo afashe isuka umuti kugira ngo atazongera kuhemukira. Niwe wampemukiye. Uyu uriya kuyunga ni urw'umuti wo kumuvura. Mutagabo wafashe se, niba nta kindi kibazo kindi kugira ngo nawe nubwo bashobora guhita bahemukira uyu muntu. Korodine se muraturanye? Turaturanye inzu ku yindi rwose. Muri karitsiye? Muri karitsiye, twasangiye byose. Ntabwo nari nzi ko ari wa Nta kintu mupfa ariko? Nari umva ndumiwe. Dore umuti, uretse guha umuti. Nta kintu na kimwe mupfa ku buryo se? Nta kintu nzi dupfa pe, nta na kimwe. Ese umugabo umuti ugiye kuba urabafasha iki kuba umukorodine? Uwo muti buriya agiye kubaha ugomba kubafasha byose, byose, byose. Umuti ugomba kubafasha. Ku buryo atakongera gutekereza kuhemukira? Kare kare, ntabwo byakongera. Ubu nanjye akarega. Uyu nguyu ni ukuwushyira mu mazi, wamara kuwushyira mu mazi ukawumisha mu nzu. Wakamuhe wampaye se nanjye gake kugira ngo hatazagira umuntu uhemukira. Murakoze babyeyi. Mukareka twigendere kabisa. Dore rero twari tuzanye n'ishimwe, tuje kugushimira mubyeyi, warakoze, wagize neza rwose pe. Urakoze cyane. Murakoze rwose. Urakoze, urakoze, urakoze. Yego. Mukareka twe twigendere. Ababyeyi rero turagiye, nubwo tugiye ariko tuzagaruka, niko twababwiye. Tuzagaruka kuko twaranyuzwe cyane. Murakoze cyane, murakoze cyane. Yego. Kamara, reka twigendere natwe. Mugabo, reka natwe tugushimire kugira ngo wakoze cyane kuduha umwanya tukaganira nawe. Sawa, murakoze cyane. Byanga byakunda, ndakeka abantu bifuza ko hari ikintu wabafasha, ndakeka bakubonye ahangaha ibintu Rubavu Gisenyi rwose. Mugabo, twakoze ingendo turaza, nimero yiwe muzayibona mu kiganiro cyacu, tuza kumusaba ibyo tuyishyire ku kiganiro, muzayibona, muhamagare abafashe rwose mwebwe abantu mwese bifuza ko ikintu yabafasha. Cyane rwose, cyane. Utazabasha kuyibona azanyandikire kuri ya nimero ubundi muhe nimero ya muganga azabafashe rwose. Ndi kubona muganga wacu ibintu akora ibintu nari nabona ku bandi baganga bose. Mugabo, wakoze cyane kuduha ngo tuganire nawe. Murakoze cyane. Nawe wadukurikirana kuri kino bintu, nizere ko niba ikibazo runaka ufise ni karibu nawe bagufashe. Wowe agaciro ntangire. Cawu cawu.